Muri iyi myaka 20 nanyuze mu bihe numva ndemerewe n'ibyo mama yakoze nanyuze mu bihe bintanga imbere aho ndi hose nkasa cyangwa nkitirirwa ikibi yakoze nanyuze mu bihe numva mpakanywe rimwe na rimwe sinakirwe n'abo turi kumwe n'abo tubana n'urungano bigera naho nanjye numva ntazi uwo ndiwe muri urwo rugendo hari utubando dutatu twamfashije nashakaga kubaganirizaho kuri uyu mugoroba akabando ka mbere ni ubuyobozi bwiza nahereyeho ntangira ubwo buyobozi bwahinyuje ko umwana ziri icyaha cya se cyangwa cya nyina bugahinyuza ibyo nibwiraga ndetse n'iby'abandi batekerezaga ko ari uko biri ni gute umwana ufite umubyeyi wakoze jenoside yagira icyo yimarira cyangwa yagira icyo amara muri iki gihugu ibyo byarahinyujwe bituma nanjye ntaheranwa no kwibona cyangwa ngo abandi bambone nk'ikibi kuko ndi umwana wa mwamini kuko icyaha ni gatozi niyo mpamvu nibonamo birenze ibyo ngibyo ntabwo ngarukira kukuba ndi umwana wa mwamini ahubwo ndi mugari muri jyewe mfite imbaraga ntabwo n'umuryango wanjye yaba papa n'abo tuva indi imwe mfite imbaraga muri jyewe z'urubyiruko ndi umutegarugori uri mu gihugu giteza imbere kandi kigaha urubuga abari n'abategarugori kikaduha umwanya wo kugira icyo tuvuga n'icyo dukora ndi umunyarwanda uri mu gihugu cye akeneye kandi nacyo kimukeneye bituma numva ko mfite inshingano yo gutanga umusanzu kandi nkabikora nivuye inyuma uyu munsi inyigisho mwebwe muhabwa ni izi zo kumenya amateka y'ukuri mu gihe twebwe twayigishijwe tugorekwa agendeye kuri rwa rwango abantu bari bafite bagambiriye kugira ngo bayaduteguremo igihe nikigera ariyo mpamvu mwumvise mu mezi atatu twari tumaze kwararika abavandimwe bacu inshuti abavandimwe abaturanyi miliyoni Perezida wa Repubulika nyakubahwa Madamu First Lady abayobozi b'inzego zitandukanye muteraniye hano banyamuryango mwese ba Unity Club Intwararumuri mwongeye kwirirwa nagira ngo ntangire nshimira Unity Club Intwararumuri kubwo kumpa umwanya wo kugira ngo ngire icyo mvuga kuri uyu munsi mwizihiza imyaka 20 uyu muryango umaze ushinzwe hamwe natwe tukaba turi kwizihiza igihango dufitanye cy'ubunyarwanda n'ingobyi iduhetse ari yo Rwanda rwacu mbonereho kandi nshimire ku bw'umwihariko nyakubahwa First Lady umuyobozi mukuru wa Unity Club wayihaye intango mwikubitiro ndetse akayiha n'icyerekezo cyo kwimakaza umuco w'ubumwe n'amahoro byo nkingi y'iterambere rirambye nyakubahwa President wa Repubulika na Madamu First Lady ni isoko y'urumuri rw'ubunyarwanda akaba ariyo mpamvu nanjye mbasha guhagarara hano abasha kubaganiriza muri uyu mugoroba urwo rumuri rwararutumurikiye rutuvana mu icuraburindi rya jenoside yakorewe abatutsi n'uyu munsi rutubera urumuri rutuyobora mu rugendo rwo gukira ibikomere ndetse no mu kwiyubaka tukabasha kugira icyo tumarira igihugu cyacu uko guharanira kubaka no kutwubaka mu bunyarwanda nibyo shingiro yamwe mu mahame nshaka kuganiraho kuri uyu mugoroba ariyo yaranga imiyoborere myiza dufite uyu munsi harimo kurwanya akarengane akariko kose guha amahirwe angana abanyarwanda bose kandi n'umwe bw'abanyarwanda tugakorera hamwe nk'umwana ufite umubyeyi wagize uruhare muri jenoside akaba yarakatiwe igihano cya burundu afungiwe muri gereza ya kigali sinari gutekereza n'umunsi n'umwe ye usibye nanjye nta n'undi wari gutekereza ko nshobora kuba nahagarara hano imbere yanyu nyakubahwa Perezida wa Repubulika namwe Madamu First Lady namwe bayobozi bose muri hano ngo mbashe kugira icyo mvuga nk'umunyarwanda ufite uruhare mu kubaka igihugu cye uyu munsi mpagaze hano nk'urugero ruzima rw'iyo politiki y'ubumwe bw'abanyarwanda nk'umusaruro w'ubuyobozi bw'imakaza ubunyarwanda muri iyi myaka 20
Nanyuze mu bihe numva ndemerewe n'ibyo mama yakoze. Nanyuze mu bihe bintanga imbere aho ndi hose nkasa cyangwa nkitirirwa ikibi yakoze. Nanyuze mu bihe numva mpakanywe rimwe na rimwe sinakirwe n'abo turi kumwe n'abo tubana n'urungano. Bigera naho nanjye numva ntazi uwo ndiwe. Muri urwo rugendo hari utubando dutatu twamfashije nashakaga kubaganirizaho kuri uyu mugoroba. Akabando ka mbere ni ubuyobozi bwiza nahereyeho ntangira. Ni ubuyobozi burwanya akarengane kose, bugaha umwana uburenganzira bwo gusura umubyeyi we kabone naho yaba ari mu gifungo. Muri iyi myaka 20 yaba njye n'abo tuva inda imwe ntabwo twigeze tubuzwa amahirwe yo gusura mama, nyamara yafunzwe tukiri abana bato. Byarashobokaga ko umuntu yagira impungenge z'uko uwo mubyeyi ashobora kuba imbuto mbi muri abo bana nk'uko tujya tubibona rimwe na rimwe. Guhabwa no kubahirizwa k'ubwo burenganzira byerekana ubuyobozi bufite umutima uzirikana ko umwana uwo yaba ari we wese ahora akeneye umubyeyi. Ubwo buyobozi bwahinyuje ko umwana azira icyaha cya se cyangwa cya nyina, bugahinyuza ibyo nibwiraga ndetse n'ibyo abandi batekerezaga ko ari uko biri. Ni gute umwana ufite umubyeyi wakoze jenoside yagira icyo yimarira cyangwa yagira icyo amara muri iki gihugu? Ibyo byarahinyujwe bituma nanjye ntaheranwa no kwibona cyangwa ngo abandi bambone nk'ikibi kuko ndi umwana wa mwamini, kuko icyaha ni gatozi. Ubuyobozi buduha amahirwe amwe nk'abana b'Abanyarwanda, yaba njye n'abavandimwe banjye twese twahawe amahirwe yo kuba twakwiga twagiye muri kaminuza. Ntabwo twigeze twimwa cyangwa turyozwa icyo dukwiriye kubera ko uwo dukomokaho. Twakoreshejwe, twarebye, twasuzumwe dukurikije ibyo dushoboye n'umusaruro dushobora gutanga. Ngiye ku bwanjye nakoze, narize neza, narapiganye mu marushanwa mu myanya yo muri leta hose, nta na rimwe nigeze nzitirwa n'uwo ndiwe cyangwa se aho nkomoka, ahubwo icyo nshoboye gutanga nicyo cyazaga imbere. Nkunze kubivuga kenshi kandi n'uyu munsi ndabisubiramo, ibyo byose byatumye mbasha kugera kure n'uyu munsi nkaba ndi umuyobozi nkora mu biro bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ndabivugana ishema ryinshi cyane kuko munyemerere nkoresha iryo jambo, nyakubahwa Perezida wacu ni umugabo mpamo, yadushubije agaciro, yahinduye amateka y'igihugu cyacu, ahindura amateka y'Abanyarwanda, ahindura amateka yanjye Nelly MUKAZAYIRE. Ni ishema rikomeye kandi nzahora mbibashimira. Uyu munsi ari ku isonga hamwe n'abandi bafatanyije guhindura amateka ya Afurika. Iryo ni ishema tugendana umunsi n'ijoro. Akabando ka kabiri kamfashije ni ukutishidikanyaho no gukoresha amahirwe ahari. Kuba mfite umubyeyi wagize uruhare muri jenoside ntabwo ari ishema, biteye ipfunwe no kuba mpabwa amahirwe yo kubivuga nta byiratu mbibonamo. Mbivuga kuko mba nizera ko hari uwo bishobora gufasha ushobora kuba ari mu mwijima nk'uwo nanyuzemo, kandi mbivuga kuko bigaragaza urusobe rw'inzitane Abanyarwanda tunyuramo zituma buri muntu wese ashobora kwirenga kugira ngo twubake igihugu cyacu. Niyo mpamvu nibonamo birenze ibyo ngibyo. Ntabwo ngarukira kuba ndi umwana wa mwamini, ahubwo ndi mugari muri jyewe. Mfite imbaraga ntabwo n'umuryango wanjye yaba papa n'abo tuva inda imwe. Mfite imbaraga muri jyewe z'urubyiruko. Ndi umutegarugori uri mu gihugu giteza imbere kandi kigaha urubuga abari n'abategarugori, kikaduha umwanya kugira icyo tuvuga n'icyo dukora. Ndi umunyarwanda uri mu gihugu cye akeneye kandi nacyo kimukeneye, bituma numva ko mfite inshingano yo gutanga umusanzu kandi nkabikora nivuye inyuma. Ibi byatumye nkoresha amahirwe yose mbona, mpitamo gukora ari ukwiga nkigana umwete, ari no gukora ngakorana ishyaka, kuko nzi neza ko iki gihugu nkikesha byinshi kandi nkigomba byinshi. Akabando ka gatatu ni uguhora nzirikana ibitambo byatanzwe kugira ngo tube tunateraniye hano uyu munsi.
nibikomeza gutangwa kugira ngo umuntu nkanje ukurikije amateka yacu abe yahagarara hano imbere yanyu. Kuzirikana kuri urugendo rwo kubaka ubunyarwanda twese tutagendera ku muvuduko umwe kuko nta nubwo dufite ibikomere bimwe, ariko dusenyera ku mugozi umwe kandi turakeneranye kugira ngo tubigereho. Uyu munsi singenda nipfunwe habe na gatope, mbyuka n'ishyaka ryo kuba natanga umusanzu muri uru rugendo ndetse n'icyizere cyo kubasha gukuza abana banjye mu Rwanda rushya. Nzirikana amateka yacu ariko ntaboshywe nayo, kandi nzirikana ko turufatanyije nk'abanyarwanda bose. Inama natanga ni uko muri uru rugendo rwo kubaka ubunyarwanda ntabwo twabigeraho hatabaye mu ruhare rwa buri muntu ku giti cye, cyane cyane nk'abayobozi barebwaho n'abandi. Politike nziza z'ubumwe bw'abanyarwanda, kubabarirana no kwiyunga turazizi, turazivuga, ndetse bamwe no muri twebwe bagize uruhare mu kuzishyiraho, ariko igipimo nyacyo kigaragaza koko ibiri byo ni uburyo tuzibamo mu buzima bwa buri munsi. Ni mu buryo dukorana, ni muko tubana. Tubwizanye ukuri, ducyahana aho biri ngombwa, turamirane mu gihe umwe muri twatsikiye kandi dufatane urunana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Madamu First Lady, urubyiruko rw'uyu munsi dufite ishema ryo kubagira nk'abayobozi bacu pe. Muri kirezi twambaye kandi turabibashimira. Bidutera ishyaka ryo kubigiraho ngo dutere ikirenge mu cyanyu. Turakora amanywa n'ijoro, turakurikira tugasoma tukumva kugira ngo tugere ku rugero rukwiye kuko mwatubereye icyitegererezo. Twasobanukiwe abo turi bo n'inshingano yacu n'icyo bidusaba. Umuhigo wacu ni uko tutazahwema guharanira kugera ku rugero rukwiye rwo kwakira urumuri rw'ubunyarwanda kandi tukarusakaza. Umuhigo wacu ni uwo kutazatatira igihango cy'ubunyarwanda, tugasigasira ibyagezweho, tukabirinda, tukabyubakiraho kugira ngo tugere ku iterambere ritubereye. Sinasoza ntongeye kubahamiriza ko nubatswe no gusobanukirwa ko muri iki gihugu ushaka kubaka mu murongo tugenderamo w'ubumwe bw'abanyarwanda ahabwa amahirwe yo gutanga umusanzu we, kandi ko buri umwe muri twe afite icyo yakwigira ku bandi ndetse yakwigisha abandi, bikazaturinda gusubira mu byo twavuyemo. Intwararumuri twigiraho uyu munsi turabashima, kandi hari impamvu yo kwishima. Urugendo mumaze kugenda ntirwasize ubusa, urwo rumuri rwamurikiye aba hafi ndetse rwatugezeho natwe abakuri. Icyo twabasaba ni uko duhora tubona urwo rumuri ubunyarwanda duhuriyeho rwaka koko muri mwebwe. Ntitubone urumuri rucumba mu umwotsi cyangwa rufininnye, cyangwa se ngo mube umucanga muzimye rwa rumuri muri ya myitwarire rimwe na rimwe tujya tubona ikadutera gushidikanya no kwibaza koko kukuri mutubwira ariko kuri kubarimo. Icyo twabizeza cyo ni uko twiteguye gusigasira urwo rumuri tukesa ikivi mwatangiye, kandi ariko nimunateshuka kuri icyo gihango mugateshuka ku nshingano yanyu ntituzabemerera kuzimana namwe. Tuzenyegezamo inkwi zikomeye arizo mbaraga n'umuhate wacu nk'urubyiruko, ndetse dusukemo n'amavuta aricyo cyerekezo n'inama nziza duhabwa n'abayobozi bacu bakuru His Excellency na First Lady, kandi ibyo bizahora bikongeza urwo rumuri rukaba urumuri rutazima koko. Murakoze, muragahore muri intwara rumuri. Njyewe sindi uwa kera cyane ariko sindi n'uwa vuba, navutse muri 1960. Kuvuga ngo muri 1973 nari no muri sogondere. Njye mu rwego rwo gushyigikira icyo kiganiro no kugira ngo dukure amazimwe mu nzira ya babandi bavuga ngo ntabwo jenoside yateguwe, babwire ngo yarateguwe kugeza ubwo twabyigishwaga mu mashuri. Muri 1973 ariho cyane nshaka kuvuga, umwana wari ufite imyaka 13 yigaga Rwaza mu majyaruguru y'igihugu, hatejwemo imidugararo yo gukubitana hagati yacu twirukana Abatutsi.
nibuka ko abana benshi batari bazi n'ubwoko bwabo ariko hari haje intumwa y'umwana w'umukobwa waturukaga muri gitarama twiganaga iwabo papa yari umuyobozi twari muri refegitwari ahagarara hejuru ku meza aho ibisorori by'ibiryo biteretse aravuga ati umuntu wese uziko ari umututsi navemo imana mu myaka 13 murumva ukuntu uburozi bwatangiriye mu gihe gito mu bana bato kugira ngo abantu babizamukane kumva umwana avuga gutyo batashywe n'ubwoba byo mbabwira n'ibintu nari ndimo nari mpari tangira kubazanya mututsi ninde mututsi ninde ariko uwo nguwo yari ari muri groupe nta gafani yayivuzeho groupe yari ishinzwe guteza iyo midugararo mu banyeshuri yitwaga comité de salut uwo mwana yari umwe muri comité de salut ariwe usa naho yahawe ubutumwa bwo kugezerwaza ku kigo cy'abakobwa tubwira ko abahungu bo ku Musanze bavuze ngo nibasanga tutakubise abana b'abatutsi ngo bo ubwabo baraza bahere ku murongo iyo mvugo ni imvugo mbi cyane kuko nibuka ko no muri 94 abenshi tujya kwishora mu bwicanyi havuzwe ko abishe Habyarimana nibasanga tutirukanye tutishe natwe ibi ibyitso byabo natwe bahera ku murongo baravuga mu kinyarwanda ngo umuntu abagiye gusama ye magara nyamara twebwe icyo gihe muri 94 twasamye yacu dusesa ay'abandi ni muri urwo rwego rero nagira ngo bana bacu mwavutse nyuma y'ibihe bya jenoside uyu munsi inyigisho mwebwe muhabwa ni izi zo kumenya amateka y'ukuri mu gihe twebwe twayigishijwe tugorekwa agendeye muri rwa rwango abantu bari bafite bagambiriye kugira ngo bayaduteguremo igihe nikigera ariyo mpamvu mwumvise mu mezi 3 twari tumaze kwararika abavandimwe bacu inshuti abavandimwe abaturanyi miliyoni ntago kugira ngo ibintu bingana gutyo bishoboke byari ibintu byoroshye nuko bari baramaze kuturoga mu bwenge baraturuze ariko imana ishimwe ni igihe cyo kuburuka wowe ukibufite buruke kuko noneho umwana w'u Rwanda iga amateka y'ukuri wikure mu rwanda kuracyafite igihe cyo kurwanira iki gihugu ikizongere gucika mu kabi uramenye ntazavuga ko utabibwiwe turabikubwiye harabaye ntihazongere kubaka kandi ntizongere niduhaguruka twese tukavuga aya mateka nk'uko umuyobozi amaze kuyatubwira senerije yateguye iyakuye mu bantu nawe haraye ufite yasangiza abana kubaka igihugu iminsi yacu irimo kugenda igana mu marembera ariko nibura u Rwanda rw'ejo abana bacu bazaruvemo gusira jenoside murakoze ni egisperiyanse nagira ngo dusangire imana ibahe umugisha kandi mukomeze kwihangana